nataka hii nguo yake ya juu. Unataka kuimwenda? Mwenda. Au kuremo? Atoe tu aweke hapa. Ngova mo mwendo hii. Kuremo mwenda. Madarina nde mukaberwa. Aha, uremera kunyitaba cyangwa ntuza. Uraje. Ukore vuba. Aho dusanga ni aho dusanga rero ijya kuri urwo rutaro nkoherereje kano kanya ugahita unyitaba rurahakugeza. Urahagera wagera ku irembo nk'umushyitsi. Turakwakira waramuroze ngwino rero kano kanya tukubona aha ngaha niko n'ibirenge se yabaye nkana. Niko mukecuru ujute icara apfukama aho ngaho. Pfukama aho ntuyegere. Ibirozi ufite byarakumugaje bikuvamo bijya mu bandi, ariko imbaraga zishika ikibi ngo kiza kinyegere vuba ni bano. Asante sana kwa kusaidia. Abantu bansayidira bafite imbaraga bakamfasha rwose. Uriya mukecuru warusanzwe umuzi. Uriya mukecuru nari muzi, namubonaga ni umuturanyi tunamwisanzuraho, ntabwo nari nzi ko ari we wakora ibi. No mu bantu badufashaga yararimo. Yajyaga gufasha si nk'ibiki, ahubwo umenya yabyongeraga. Majina lake ambayo ameandika. Amazina yeye walimo yandika. Alafu nikaweka dawa ikawaka moto ikaonekana mwanamke ameloga. Inaonekana kama ni ule mwanamke tu ambao ndio amemloga. Muriuri. Yaani hakuna sio moto. Sio moto, ile ni dawa tu, lakini imetoka kwa sababu amelogwa. Tumeonyesha kwamba ule mwanamke ndio